Benshi mu batanze ibi bitekerezo ntabwo bavuga ku bindi uretse umwiryane uri mu bayobozi, rimwe na rimwe utera umwuka mubi iyi kipe. Tubyemeranyeho ko ikipe ya Rayon Sport ntabwo ariyo kipe ikennye kurenza ama ekipe yandi akina muri shampiyona icyiciro cya mbere mu Rwanda, ariko utumvamo bombori nk'iziri muri Rayon Sport. Bishatse kuvuga ko bashobora no kumara amezi 5 badahemba, ariko ikibazo nyirizina ni imiyoborere yagarutsweho. Ku munsi w'ejo, amakuru yatanzwe na Kwizigira mu kiganiro cy'urubuga rw'imikino ahangaha yavuga ko hari ibibazo bigenda bikemuka byo kwishyura abatoza birukanye, abakinnyi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko se koko nicyo kibazo nyirizina kiri muri Rayon Sport cyanatumye abadepite, intumwa za rubanda, zigaragaza ko nikidakemuka byanze bikunze gishobora gutuma ikipe ya Rayon Sport igera habi kurenza aho iri ubu ngubu muri rusange? Rero ku munsi w'ejo Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere rwagombaga kugeza raporo y'ibikorwa byarwo ku Nteko Ishinga Amategeko imitwe yombi. Ivugire ya RGB, Ikinyarwanda cyinshi cyo mu makuru asanzwe. Ego. Kiraza kugora mu wananchi twibanira hano mu rubuga rw'imikino. RGB. Jya uyimenamo mu izina ryayo. Reka dukoreshe RGB. RGB. Ejo uragombaga kugira uyu uvuze urwego rw'imiyoborere wari umuturage rukata ko se Ego. mama, ni RGB. Wumve ko ari RGB. Ni rabu. RGB. Yego, ni raporo y'ibikorwa byakozwe. Ibyo ntabwo dushaka kubigarukaho, reka tugaruke kuri case ya Rayon Sport. Birumvikana bavuze, abatanze urugero birefeye cyane ku bitangazamakuru, kuko ibyo muvuga ntabwo bivugwa n'abaturage gusa, ahubwo n'inzego zitandukanye zirabyumva. Kandi iyo ufunguye front page, cyane cyane kuri YouTube, usanga hari ibibazo Rayon Sport, Rayon Sport, Rayon Sport, Rayon Sport, Rayon Sport. Cyane. Ikipe ikundwa n'Abanyarwanda. Rero birumvikana nk'intumwa za rubanda ibyo barabyumva. Barashaka ibibazo birimo bikemuka. Uwa mbere watanze iki kibazo ni Honorable Nizeyimana Pio, ni perezida w'ishyaka rya UDPR, uri kumva, umwe mu mutwe wemewe mu Rwanda. Turaza kumva amajwi yabo. Undi wagitanze ni Honorable Depite Kanamugire James. Ni babiri burya. Yamaye. Uraje wumve ibyo bavuze. Namurera ko kandi ngo bari bakurikiranye. Kuko buriya iyo umudepite atanze icyifuzo cyangwa se ikibazo mu rwego runaka, hari abandi ubundi ntabwo weho wajya kugisubiramo, kuko byafatwa nka répétition muri rusange, kuko biba byavuzwe. Ariko iyo haje undi akongera ku cyavuzwe, byanze bikunze burya haba harimo iki? Agashimangira. Agashimangira. Bati nk'uko mugenzi wanjye yari amaze kubigarukaho, nanjye ndunga murye, eh? Reka twumve ibitekerezo by'abadepite bavuze, bagaragaje ku mpungenge z'iyi kipe bamwe bakunda kwita isaro ry'i Nyanza Ntabwo ikundwa leta n'Abanyarwanda. izabyinjiramo ngo nywe. Reka nshakara mu muryango Rayon Sport hamaze igihe humvikanamo urunturuntu, ibikorwa n'imvugo zitari nziza hagati y'abanyamuryango. Usanga uyu muryango ukwiriye kwitabwaho kugira ngo bihabwe umurongo hakiri kare. Si ubwa mbere RGB yaba ikemuye ibibazo muri uyu muryango, kuko no muri za 2021 yigeze kubyinjiramo kandi mu murongo mwiza. Rayon Sport igeze aharindimuka. Iyo ni titre y'inkuru, ariko ibivugwamo byari byinshi. Ukumva inzego ebyiri zitandukanye z'uyu muryango zatumiye inama rusange zitandukanye. Gusa kuko inzego zibireba neza, ukajya kumva ukumva zahagaritswe bitewe n'impamvu y'umutekano. Ndabaza nka RGB ifite imiryango itari iya leta mu nshingano, muteganya iki ngo mwinjire muri uyu muryango mufashe gukemura ibibazo bimaze iminsi biwuvugwamo? Ko muri Rayon Sport ikundwa n'abantu benshi, hakwiye kurebwa uburyo twarinda abo bakunzi bayo agahinda n'ibibazo bituruka ku miyoborere n'inzego za Rayon Sport ubona zisa n'izivuguruzanya. Nyakubahwa Sipika, umwe muri bagenzi banjye yabigarutseho, harimo ibibazo nko ku muryango, urugero natanga witwa Rayon Sport, birimo biragaruka cyane cyane mu itangazamakuru, ku buryo RGB idashyizemo imbaraga bya cross-cutting, bikava no gutakaza na izi revenues leta yifuza kwinjiza, bikajya no mu zindi ntego z'u Rwanda zirimo n'ubumwe bw'Abanyarwanda. Nifuza ko umuyobozi amara umuturage ukunda iyi kipe ifite ibibazo bitandukanye. Hari abayobozi bari muri executive, hari abandi bari muri board, usanga batarimo guhuriza hamwe. Bityo umuyobozi mukuru wa RGB ashyira umucyo ku bibazo by'imiyoborere bivugwa muri iyi kipe n'ingamba zihari zo kubishyiraho iherezo burundu, ndetse n'izindi ngamba zanakurikizwa mu makipe yose, kugira ngo muri siporo umuturage nawe naho abe ku isonga. Murakoze. Barakomoza ku bibazo byo kutumvikana hagati ya board ndetse na komite executive. Ubwacu. Bivuze neza. Uriya mudepite Neza ndamwemeye pe. uburyo yatse ijambo akavuga ati: "Reka nce akarongo." Baca akarongo ku ikipe ya Rayon Sport. Ku muryango Rayon Sport, waba uca akarongo. Uvuga ngo- Ushaka gusoma texte yose ntugire ikintu wibandaho, ariko hari ijambo riciye akarongo. Ku bana b'ubu ushobora kuri kurisoma. Rayon ikintu Sport. wabodinze, wanditse nce akarongo. kabisa, ukagihereza, ukagikararinga, kikaba kiri ukwacyo nyine mu nyuguti nkuru muri capital letter. Ushobora kwibaza impamvu iki kibazo bakizanye mu nteko ishinga amategeko nk'abadepite, kuko abenshi babaga bati batuvugire ku bibazo by'umuhanda, amazi tutabona, amashanyarazi aracyari make cyane. Ariko nanone kureba ngo ni ukubera iki kipe ya Rayon Sport yaje mu nteko ishinga amategeko. Ni ikipe y'Abanyarwanda, birumvikana, kandi yanabivuze Piyo avuga ati ni ikipe ikundwa n'Abanyarwanda batari bakeya. Ubwo rero nimba harimo Erega bumburi nuko bumburi. Tuzimiza rero niyo ikunzwe n'Abanyarwanda benshi rwose. Ikirimo ni Umuntu iki yemerewe rero? gutanga opinion ye, rero irakunzwe pe. Rwose. Irimo. Ni ikipe irimo ibibazo, ariko birumvikana nka RGB, reka nkoreshe RGB nk'uko Rigani yabivuze, urwego rushinzwe kureberera imikorere y'imiryango itari iya leta, amadini n'amatorero. Kandi na Rayon Sport ikaba iri muri iyo ari miryango. Umwe muri iyo miryango itegamiye kuri leta. Twumve icyo yasubije. Ese koko ibibazo birazwi? Bizakemurwa nande? Bizakemuka biciye mu zihe nzira? Reka twumve Dr Doris Uwicyeza Picard ayobora RGB. Ku bigenda bivugwa kuri Rayon Sport n'ibyo bumva bivugwa ku makimbirane wenda ashobora kuba ahari, Rwanda Governance Board dufite mu nshingano kwandika no gukurikira imikorere y'imiryango itari iya leta. Rayon Sport akaba ari imwe muri iyo miryango. Muri iyo nshingano yo gukurikirana imikorere, dukurikirana uko iyo miryango yubahiriza amahame y'imiyoborere. Rayon Sport ubu ngubu yavuguruye amategeko yayo, ariko turi gukorana kugira ngo aya mategeko abe ajyanye n'itegeko rigena imiryango itari iya leta. Tukaba dukomeza gukorana kugira ngo dufashe umuryango kubahiriza amategeko no kunoza imikorere ku buryo byashimisha abakunzi bayo. Dr Uwicyeza Doris Picard, umuyobozi mukuru wa RGB, kugira ngo igisubizo aragitanze. Byanze bikunze, ubwo ntekereza ko mu bibazo yari yiteze ko azabazwa n'abadepite, iki ngiki yaje mu Ntabwo yari nteko acyiteze. ntabwo arabyiteze. Ariko kabiri hari ukuntu abadepite bajya Rayon Sport babaza. iza gakeya mu nteko ishinga amategeko. Niyo mpamvu ntabwo Ntekereza ko ari umuyobozi nabwo ntabwo bwa mbere wabyiteze. kuva ngewe natangira uyu mwuga nibwo numvise Rayon Sport bayishyira mu nteko ishinga Ubundi mu amategeko. nteko Abadepite babaza bakavuga. general siporo y'igihugu, niyo minisitiri. Akenshi abantu bibazaga minisitiri wa siporo, wenda n'ejo bundi ajyayo, minisitiri Nelly Mukazayire bamubajije ku mupira n'izindi siporo mu gihugu uburyo zatera imbere. General babazaga siporo muri rusange, ariko gukura ikipe mu zindi bakayishyira hariya, abadepite bakagaragaza ibibazo birimo binakomeye. Buriya ibintu abantu baba babona biba ari bito cyane, niyo mpamvu kuri radiyo abantu ibintu bavuga biba ari nka 25%. Ibibazo biba biri mu makipe muri Rayon byihariye, yamaye nka data, biba ari ibintu bikomeye cyane cyane cyane. So urumva rero njye numvisha inzira birimo ni ya yindi twavuze. Rayon iri kugira ite? Iri gukora amategeko, turi gukorana nayo. Icyo nicyo cya mbere agarutseho. So, niyo umuyobozi wa RGB avuze ati Rayon iri gukora amategeko, turi gukorana nayo. Hari ibintu byavugwaga ngo Rayon Sport ngo bari gukora amategeko ntibemewe, ngo ntabwo babyemerewe. None ubirusha umuyobozi wa RGB kweri? Bakishoramo Seriously? se gutyo gusa? Ngo aya ngo ntibikunda, ngo umuzara ko kose mana yanjye. Icya kabiri agarutseho, ibibazo byose biri muri Rayon Sport birazwi. N'ubu bwiyunge abantu bari kubona barabutegetswe n'inzego mu gihugu. Nabisubiramo, Rayon Sport, Muvunyi na Tadeyo barabitegetswe, babahamagaye ku cyumweru nijoro. Ntabwo muzi ko bwari buke hagomba kuba inama y'inteko rusange muri Rayon. Muvunyi yakiriye telefone, Tadeyo bamushyira kuri telefone ari babiri, simvuga wabahamagaye, ariko ni mu nzego. Babajije ikibazo kimwe kibaza ngo: "Si mwe mwasabye ikipe mwabasaza? Si mwe mwasabye ikipe?" Bati: "Yes, nitwe twayisabye." Icya kabiri, yabananiye. Abagabo baratitiye, bati: "Ntiyatunaniye, mu bikemura ibibazo birimo." Ahita abyuka avuga ati, ahita ahamagara abantu uwo mugoroba, semuseye mu Muvunyi, ati: "Inama y'inteko rusange musese, ntayiri bube." Ati: "Ubu turwaniyemo sinjye babibaza." Ati: "Ntiba." Tadeyo ati: "Duhure tuganire njye nawe. Niyo mpamvu muri kubabona ku mahoteli. Narababwiye ngo muzanga kubyikorera, leta izabibaforosa, muzabikora mwe." His Excellence bamubajije ikibazo, ibintu ari kubiha umurongo. Muricaye ba radiyo, aragiye arabashutse, mufate impande, muserere, mushwane. Murashwanye kuko mucaguranyamo imico, uruhande rwa Muvunyi, rwa Tadeyo. Leta ibijemo, mushyize baro hasi. None muratangiye ngo twiyunge, ngo urabona ngo twese ngo ni Rayon. He, ni ukuvuga ngo ujya mu bintu wakinisha i Nyarugenge, ibintu byo kuzanamo ibice byo ntibibaho, ntibikunda muri iki gihugu, muri iki ngiki, muri uru Rwanda, byo ntibikunda. Urabikora bakureke, nusunika kabiri baraguforosa by force. Abagabo babajijwe ikibazo, iki simwe mwayisabye? Bati: "Nitwe." Kandi bari batangiye kuregana, utagira ngo Ruvuyanga, ngo ariko ngo urabona ngo niwe ngo wabiteye. Nibyo byahoragaho. Ah, mwe muretse, nabaje ikibazo, simwe mwayisabye? Bati: Mbere "Nitwe." ko tujya mu makuru, katwumve Yabananiye. icyo bashaka kongera dusoza. Riga n'ibyo avuga ni ukuri, kuko n'ubundi mu ijwi cyangwa se muri message zatanzwe n'aba badepite ni uko bakemura ibibazo mu buryo burambye, ntabwo ari iby'akanya gatoya byo kwiyunga by'urumamo. Nimba kuko bashaka ko ikipe ya Rayon Sport itera imbere, igafata n'umurongo uhamye, ni uko ibibazo bagomba kubikemura mu buryo burambye. Izandani ni izanyu, njyewe ngiye mu nshingano zanjye. Oya, murakoze cyane. Ni ibyo twari tuguhamagariye rwose, kutubwira ibyari biri mu nteko ishinga amategeko, kandi urabitubwiye. Turagushimiye cyane umwanya wawe waduhaye. Asante sana. Ubwo nyine uko Aduhaye inkuru nziza iryoshye. Murakoze cyane. Mbamenyesha ko ikipe ya Rayon Sport imaze kwiyamwa na Skol. Ibaruwa aka kanya turayiryamanye nayo, turaje twinjire mu yindi miriro. Nayo nkareba. Urya ngo abadepite biroroshye gusa, nibo barimo. Skol amaze kurekura ibaruwa ivuga ati: "Mbiyame, mbiyame, hari amategeko mfitanye namwe, ibi bintu byanyu si." Ndaje nyisome mu kanya, induru zivuga. Ibaruwa Mu isaha ya rwose kabiri, mu isaha ya igezeho. kabiri turaganira byinshi cyane. Ay, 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 ay. Turakira abatumirwa bijyana na shampiyona ku munsi we.